amahoro y'Imana mwe mwese mwasemo kwikira BTN TV mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali abadukurikiye muri hakurya y'inyanja ngari tubahaye ikaze mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru ndi ndahiro Valence Papi Tago ndije yine ndi kumwe na Celestin arushamo ko mwene siracye nubwo imodoka yamupfanye ibintu bikabaye ibindi ngamapine atatu yaturitse wowe se ko wisiga wowe ntora ndayisiga rishitsi aje kuno maraje vuye mu igara muzi muri mu gutera ibinyabiziga witwa surucyo ariko bitera nasuhuza abantu bose bafite imodoka zapfuye oya yahubwo ibyo bibaho ni kinyabiziga nyine DPC wa Kamunyi umwana mwiza cyane twagiye ahantu barimo gushyira mu bikorwa imyanzuro y'inkiko nirubwo yigira kaba yigira hanga harya badukoma baratwangira banga kugira bashaka kubangamira itangazamakuru DPC yokabyara byaje inka aravuga ati nta muntu ujye ubuzitangaza makuru kuko nibyo murimo gukora no busanzwe nangwe mwabanye mu buriri byarabadariye ubwo rero ubusanzwe dusuze nabi burasirazuba ra ahiberaso ibintu barako polisi mwe turabasuje muri abataramu cyane ariko na Celestin arushamo ko ni byinshi cyane turaza kuganiraho ariko turaza kwibanda cyane cyane kubijyanye n'ibiribwa birimo guhabwa abanyarwanda hirya no hino kubera iki cyorezo cya COVID-19 bari batunzwe no kujya gushakisha kuri ubu ngubu ibintu biteye isoni n'agahinda aho umuturage ashobora guhabwa irobo ry'umuceri irobo ry'akawunga ngo najye kwita ku muryango w'abantu barenze barindwe ukibaza ibi bintu ni ikimenyetso ni simboli ni ibiki murimo turashimira polisi hirya no hino ku mihanda bakubazaga ngo ugiye he kuri ubu abafite ingendo zemewe nkatwe itangazamakuru ndetse n'abaganga n'abajya mu mabanke uratambuka bakabanza bakagupima nabonye mu mujyi ku kinamba biri gukorwa Nyabugogo Nyamirambo ngeze hano maze kumpima inshuro hano kuri 40 papi baramupimye ngira ubwoba ko bagiye kumusigara so inkuru yindi abarwayi bagaragaraho coronavirus bane bamaze kugaragaza ibimenyetso by'uko kuri ubu ngubu bakize uyu munsi barataha cyangwa ibimenyetso byo kurwara byarangiye yego uyu munsi barasubira mu miryango yabo ariko barahita bajya mu miryango yabo Celestin bahita bajya mu miryango ahubwo icyo badakora nyine bibuke nubwo bakize bahita bongera birinde batazongera kwandura mu karere ka Gasabo ibintu nagahomamunwa abari mu isoko rya Nyacyonga abenshi muri iyi munsi baje gucuruza ibicuruzwa byabo byaheze hanze kubera yuko nyuma yaho bafatiwe zino ngamba utubari twarafunze abari kurema isoko rya Nyacyonga uyu munsi babuzwa kujya kurema isoko bategekwa kujya kuriremera ahantu mu kabari k'umuturage umwe bashyirwa mu mbuga y'ako kabari ahantu hangana n'ibiganza by'umwana w'uruhinja akari kabari kano kari ku muhanda uraza ukabona abari abasekirite b'ako kabari ubu niwe bashinzwe umutekano muri iryo soko kwinjira muri iryo soko umuturage aracibwa inote y'igihumbi cyangwa agatanga ibihumbi bibiri bakamuha akantu k'akajeto kari aho kari baringa ibintu bibabaje cyane muraza kumva abaturage twaganiriye uyu muherwe bavuga ko yabaguze n'umurenge wiyanze kugira icyo adufasha tuvugisha isoko ryo urwide gonzage cyane njye nibaza jabana nimba yarabuze ubuyobozi I never know isoko buretse yemera koko kwemera ahantu ntabwo bivuze gutwikira amakosa yabo bateye imbere bafata akabari bahindura isoko ibi turaza kubigarukaho tuze kureba ejo twari mu burengerazuba mu burasirazuba bw'u Rwanda kwa guverineri Mufuruke twagiranye ikiganiro tunamubaza kuri ba baturage bo mu Bugesera bacibwaga igihumbi aravuga ati aya ni amabara hari site zirindwi zashyirwa mu kato noneho natwe twahuye n'uruva gusenya ngira Levisi
abaturage baratubonye baraduhunga baratubwira ngo umuntu uvuye ati umuntu uvuye Kigali tumubone dutarwe atumpaye utibunguhaye n'amazi ukanwesha igikombe wa gisigari yankahita nyizugura kugira no kugikora eh kama ada abantu muvuye Kigali ntimuzasubire mu burasirazuba kujya iyo uvuye Kigali ngo corona yose iri Kigali ngo muhura n'abanyamahanga ngo muhura n'abanyamahanga bavururutsizo ndege nimwe mufitiye corona ndamubaza suba ari umwana wawe wabigenze ute ati najya kumucumbikishiriza kuri polisi ntiyadariri wanjye ngaye nguko rero urumva kwirinda nyamuneka biruta kwivuza so ndi se ndi ndahiro valence peace restena yusha maboko registre ndayisenga yahageze mwene ndayisenga ejo bundi mama wawe yagukubise manywa y'umuceri ndanagutwaza umufuka wuzuye umuceri inde nyina ariko registre naherutse gutwara no kujya kuburuza ku kazi arambira ngo ngoma ku muhanda ese nyamwe murimo kurya mukinze ndese mukiri bawira ku kazi papi ariko abona utubye baratubira mu rugo yanze kwaza ngo najya sura abasore biba yaba yaba sura na ngo byemewe icyo ushaka ko agusura atazananya ndo niko byaje ni bibo ngingutse by'amashati ya Celeste Celeste arashaka kubukora Celeste dambo Yes, Rora, aho ngaho inyamirambo abacuruzi mwese murimo kubahiriza amabwiriza ndabasuhuje cyane muri inyangamugayo rwose muri inyangamugayo so reka tubanze turebe ikiganiro twagiranye na guverineri mufuruke ku bijyanye n'ubwirinzi burimo gukorwa muri intara y'amajyepfo hari n'ubutumwa yageneye abanyarwanda muri rusange w'iburasirazuba sinzi impamvu ndimo kuzufatira nayo cyane ni kwa gasana ariko buriya nta kundi oye mu Rwanda baravuga ngo ntaruka nta matayo bose banditse evangeli bose ni baguvena rega icyo gukunda ni ntara ibyanditswe byose ubizi umuntu wita nta matayo nayo hari umuntu wita Rashidi aho ngaho mu biryogo nizere kumeze neza cyane akoze ku modoka riraka mu gihe bari barimo gusunikisha ibintuza se woye rerwa iki Mungu ya masutse ni mugoroba bana. Arimo akata mara akomeza inyuma ngaracya habona. Arije bivuga wumve ko uhageze. Yumva bize ngo po. Naho bitambira ati narimbize ko nta kintu kibereye mungu ngo utwaye none ndi kugosha kukemera. So reka tubone dukurikira ikiganiro twagiranye na guverineri mufuke tunamushimira cyane. Ari mubamwe mu bayobozi babasha kuba hafi itangaza makuru. Agatari mbere ko tujikurikira kuba dukurikiye ntimugiye kure turaza no kugaruka kuri baba sirikare. Bitwaye nabi muri banyahe bakoze ndega cyo bita batangiye gukurikiranwa tunashimira mu buzima oyi bundi umuturage na nubu mu gihe bikibakiri gukurikiranwa kuko bari baracyari suspect baracyarabere abaturage bose batatse ibyabo barabasubije ariko nabo ndashaka kugira bamwe mu baturage kuko hari bamwe mu baturage bavuze ko ngo hari ibyo bambuye nabo basirikare ariko hanze nubwo abaturage batwimye amajwi n'amashusho yabo bavuga bati bari barimo gusahurira mu nduru twizera ko ubutabera buzakora akazi kabo reka turi dukurikira mu furu cyenda y'indahiro Valence Papi Fuje kuri ya televiziyo ya uratanga igitekerezo mu munsi hari abapolisi n'umunyerondo bakubise umuturage ubu nabo batawe mu mvuto harimo mu ofisiye kazi babatawe mu mvuto urumva nta muntu ufite icyari cyo uyigiki kandi umuntu uri hejuru y'amategeko urumva nta muntu uzaza guhindanya isura y'igihugu ngo bishoboke I never no twagiye icyangiza turagisukanura nyine Sikirati nazakivuga icyo bita igihonga iriya none cyo ngicyo baramukirati ni baravuga ngo ni here best gratuitum avec barya ibagarawundi ubundi baravuga ngo dura legs said legs na ruwa yidi rwa tutangiye kwa legs mu kiganiro dura yo yes rika dukurikire guverineri mufurukiye turagaruka mu kanya munatanga ibitekerezo byanyu nashimira umuntu uri kubanga bw'ibyuma bamwita trésor n'udufashije kugira ngo amajwi n'abashusho bibagire bimeze neza nabonye na muzungu umwe n'imirasa none umunsi ndi turi kumwe ariko namubonye ari ku ishuri kugira ngo tuzatubakire murebe abari mu rugo mushobora gukurikira amasomo muzungu se sinabonye asigaye ariko ariga akavanga imibare agafata nk'amazi agafata n'ibindi agacupa kamwe na kandi nkuko ateranije ho gashobora kuba dutatu kandi ari tubiri niba nabigiye yes turaje mu kanya gatoya bashimiye kuba mwasuye intara y'iburasirazuba nkuko mubizi nyine tumaze iminsi turi mu ngamba zo gukumira icyorezo cya coronavirus kuba kitakwirakwizwa mu baturage bacu ubu rero mu ntara y'iburasirazuba nkuko mwarimo bivuze
ingamba tuzirimo dufite abaturage bagera muri miliyoni 3 bose tubakangurira kuguma mu rugo aho bibaye ngombwa ko bagenda nabwo bagatanga intera ubwo tuvuga iyo bagiye guhaha niho bemerewe ikindi nuko mubizi iyi ntara ni ntara irangwamo ubuhinzi n'ubworozi tukaba tukomeza gukangurira n'abaturage bacu ko mu kwirinda ntago bihagarika imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi bisaba yuko iyo mirimo bayikomeza ariko bakayikomeza birinda bakayikomeza batanga intera iyo bagiye guhinga kandi birumvikana nk'uko abantu baba bahinga ntabwo bigoye kuba umuntu yatanga intera ya metero ebyiri metero eshatu ndetse na metero enye ndetse nawe usanga umuturage ari mu murima wenyine nta n'undi muntu bari kumwe usibye umuryango we babana abo ngabo rero niho tubabwira yuko bakomeza kujya mu mirima yabo bakomeza kujya mu nzuri zabo bakomeza ibyo bikorwa ntabwo bihagarara bikwiriye gukomeza ariko ibyo bakabikora birinda bazirikana yuko iyo bavuye iwabo mu rugo bajya mu mirima bakongera bagasubira iwabo mu rugo ntabwo bagomba kujya hirya no hino ibyo ntabwo byemewe keretse iyo bagiye guhaha hanyuma rero nk'uko mwarimu bivuze intara y'Iburasirazuba turangwa n'ubuhinzi n'ubworozi ndetse tugasagurira amasoko ari mu bindi bihugu ndetse n'izindi ntara nuko uyu munsi ntago turagira ikibazo kigoye cy'abaturage bagira ingaruka bagerwaho ingaruka z'uko batashoboye kuba bari mu mirimo yabo nubwo tubafite aba baturage ntabwo ari benshi cyane nkuko mubizi abaturage bacu benshi bari mu buhinzi n'ubworozi kandi iyo mirimo ntabwo yahagaze abandi abaturage wenda bo tubona ko imirimo yaba yarahagaze ninka abamotari ninka abanyonzi ninka bafasha mu isoko bashobora gufasha abaje guhaha abo ngabo rero ntabwo ari benshi cyane aho bari ntabwo birananira ubuyobozi bw'akarere ntabwo birananira abaturage turagenda tubona aho mu midugudu baba babazi usanga ari bakeya cyane ku rwego rw'umudugudu kuba ari bakeya cyane kandi ba baturage bacu bo tuvuga bafite ubuhinzi n'ubworozi biroroshye kuba bakusanya ibibatunga kugeza uyu munsi ntabwo turabona ikibazo cyananira imbaraga z'abaturage kuko ibitunga abaturage abo ngabo n'ubundi turabifite ni nayo mpamvu tubakangurira yuko twebwe tugakomeza kwita ku baturage bacu aho tuzasanga ikibazo tuzaba tubari hafi ndetse n'abayobozi b'imidugudu n'amasibo n'utugari abaturage barabazi biroroshye cyane rero nta kibazo turagira uyu munsi icyo tubasaba gusa ni ukuguma mu rugo ufite ikibazo akaba yakigeza ku buyobozi bw'umudugudu ku buyobozi bw'isibo ku buyobozi bw'akagari abo ngabo barafashwa kandi gahunda yo kubafasha irahari kandi turayibona buri munsi tubona uko bagenda bafashwa ndetse hari naho usanga n'ubufasha bukiri muri bukibitse babufite bukibitse butari bafite buhagije muri makeya burahari buhagije bwo kuba twafasha abo baturage bacu murakoze harimo gukusanywa buno bufasha hari bamwe mu bayobozi babirimo kubyitwaza nkaho duherutse mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama aho abakuru b'imidugudu bavugaga ko ngo umuturage ugenewe kuba yahabwa inkunga asabwa kubanza gutanga amafaranga 1000 yitwa ay'umutekano ibi ngibi byaba biri mu mabwiriza y'abagenewe inkunga birakwiye sinzi niba ari nako bimeze ubwo ibyo ngibyo aho byagaragara byabijyanye n'imikorere itari myiza ni ukuvuga niba umuntu wagiye kumufasha kubera yuko nawe adashoboye kwifasha ntabwo rero wajya kumufasha kandi unamubwira yuko akwiriye gutanga amafaranga ubwo bufasha buba atari bwo aho byaba byarabaye ni imikorere itari myiza kandi tugomba kuyikosora hari ikibazo cyagikunze kugaragara aho bamwe mu baturage bagiye barenga ku mabwiriza bagasohoka mu ngo zabo bakagenda muri izi ngendo zitari ngombwa
abayobozi bamwe muri tuno turere muri intara batunga gatoki kuba barakubisa abaturage abandi bagashyirwa mu majwi ngo ko babaca amande y'amafaranga 50,000. Iki kibazo ndibuka tuvugana kuri telefone mwari mwatubwiye ko hari aho cyagaragaye murimo kugikurikirana kuri ubu byababihagaze gute guve gavana n'ubutumwa mwagenera abayobozi n'abaturage muri rusange. Icyambere ibyo gukubita abaturage ntabwo ari byo. Nuwabikora ni nk'uko yanabikora no mu bundi buzima. Ntabwo bikwiriye kuba bijyana. Ntabwo ari ingeso umuntu yayitewe n'uko n'ingamba zafashwe. Ahubwo n'imikorere ye n'ubusanzwe iba ari nta makemwa. Ifite ibibazo. Ibikemangwa. Icyo rero nababwira n'uko abagiye bagaragara hari abaturage bagiye bagaragara kutubahiriza ibyo basabwe. Kutabyubahiriza rero hari ibihano biteganyijwe. Nubundi inzego z'ubuyobozi zifite uburenganzira bwo gufatira umuntu warenze ku byemezo bya leta akabihanirwa. Harimo amande, hari n'ibindi bihano. Kuri twe rero dutangira twakoresheje n'uburyo bwo kugenda tubaca amande ariko tunigisha. Ubu ngubu turabona abaturage bagenda babimenyera ku buryo amande ntabwo ariyo dushyize imbere kuba twaca abaturage 50,000, 70,000. Keretse wa wundi wananiranye ubona yuko wamwigishije, wamugiriye inama, wamubabariye ariko ukabona yuko umuntu yananiranye. Uwo nguwo afatirwa izindi ngamba, hashobora gukurikiranwa n'amategeko. Ubwo harimo nuko yafatwa akagezwa kuri polisi hanyuma ubutabera bugakurikira, ariko hari no kumuca amande. Ibyo ngibyo bashobora kubikora. Icyo dushize imbere rero kandi tunakangurira n'abaturage bacu, ibi bikorwa, izi ngamba zafashwe ni kubw'ineza yabo, ni kubw'ubuzima bwabo. Ntabwo bakwiriye kubirengaho. Ubirengaho akwiriye kumva yuko arimo ariteza ikibazo we nk'umuntu, arateza ikibazo umuryango we, arateza ikibazo igihugu. Iyo abyumvise gutyo tubakangurira yuko bakwiriye kubicikaho. Ubwo iyo birenzeho tugomba kumuhana, ariko turabona hari abaturage benshi bagenda babyubahiriza, gusa ntabwo bajya babura abagora nyine kugira ngo babyumve bigoranye. Abo ngabo babyumva bigoranye bizaba ngombwa yuko bazajya bahana, kandi uburyo bwo kuba ahana ni bwinshi cyane. Hanyuma ikindi mwarimu mubajije, hari ikirebana n'abagiye baca mu nzira zitemewe cyangwa n'abagiye baturuka ku mipaka, kandi muzi yuko imipaka ifunze. Icyo rero dukora uyu munsi, dufite site zigera ni site indwi zose dufitemo abaturage bacu bagiye. Hariho abari baragiye mu bihugu by'abaturanyi cyane abaturuka Rusumo, abo ngabo n'abandi bari baragiye nka Kenya n'i Bugande bagarutse, ariko basanga noneho ingamba zari zihari, harimo nk'abashoferi, hari iki. Abo bose nuko tugomba kubashyira ahabagenewe ku buryo batagomba kwivanga n'abandi baturage kumara iminsi 14. Hanyuma abo ngabo rero turafite uyu munsi, tumaze kugeza abaturage 429 bari muri sosite uko ari 7. Cyokora hari n'abandi baturage bagiye banyura mu nzira zitemewe. Mu nzira zitemewe muzi yuko umupaka wacu kuva ufashe nk'akarere ka Nyagatare ni umupaka ufite ibirometero bigera muri 80 kuva Kiyombe kurinda ugera ka Gitumba. Aho ngaho rero hari ubwo abaturage bamwe bashaka kuhanyura bajya mu gihugu cy'abaturanyi, abo ngabo turabafata ni benshi. Muri abo ngabo twababwiye harimo abamaze gufatwa, nabo ntabwo tubemerera gusubira mu baturage bacu. Gusa ikindi twakongeraho nyuma yo kubashyira muri ako kato, nuko hazakurikiraho noneho no kubakurikirana mu rwego rwo kunyura mu nzira zitemewe. Ibyo ngibyo nabyo birateganyijwe. Uyu munsi tukabanza guhangana n'ikibazo cyo kuvuga ngo twishyire mu kato twese, ariko nyuma niba waje ukahanyura bitemewe turagukurikirana mu minsi 14. Ariko nyuma y'iyo minsi 14 icyo twababwira abaturage nuko tuzajya tubakurikirana noneho ko bakoze n'andi makosa yo kunyura mu nzira zitemewe, kandi hari amategeko abiteganya. Ushobora kwifashisha izo nzira za panya bambukiranya ibyo bihugu, yaba ari abava muri ibyo bihugu by'abaturanyi, yaba ari
n'abajyayo mukabafata bataragenda ubutumwa mwagenera abatekereza cyangwa se abakiri muri iyo myumvire bahirahira muri ubwo buryo yabari murakoze icyo twabwira abaturage bacu bahirahira kunyura mu nzira zitemewe zo twitapanya icyambere nabwo zemewe kuba zitemewe iyo ugiye kwanyura ubusizira ubuzima bwawe mu bibazo kuko aho hantu hunyura ntabwo hemewe ari ushobora no kugenda kanyura na no kugihugu kiri ugiye kujyamo nabo ugasanga barashyizeho n'izindi ngamba zishobora no kujyana n'ubuzima bwawe umuturage rero icyo tumukangurira nuko inzira zitemewe ntabwo zemewe zirimo ingaruka zitari nziza ku buzima bw'umuturage hanyuma ikindi cya kabiri nuko iyo waramutse wafashwe wahanyuze tugufata nyine nk'umunyacyaha ubwo dukurikiza amategeko cyo dukangurira abaturage bacu ntago bakwiriye kunyura mu nzira zitemewe niba hari uwari mu gihugu cy'abaturanyi icyo ari cyo cyose mu gihe cyo gufunga imipaka akaba yarariyo icyo tumusaba iyo agiye kugaruka mu gihugu cye turamusaba ko anyura mu nzira zemewe arakirwa neza nta kibazo gihari tukamujyana mu kato tukamukurikirana nta kintu na kimwe tumwishyuza iyo bimeze gutyo nta kintu na kimwe umuturage yishyuzwa afatwa neza aryama neza agaburirwa neza nta mpamvu rero yo kunyura mu nzira zitemewe tukaba tuboneyeho rwose uyu mwanya kugira ngo dukangurire abaturage bacu inzira zitemewe abajyaga ni bake cyane ariko barahari turabakangurira rero dukangurira abemidugudu dukangurira abamutwara sibo dukangurira utugari ko bagomba gukora ibishoboka ntihagire umuntu n'umwe ushobora kunyura mu nzira zitemewe kuko ikibazo ubu ni ikibazo cy'umutekano kandi gikomeye cyane ashobora kuva mu nzira zitemewe yara afite n'icyo kibazo cy'iyo ndwara cy'iyo virusi akaza kandi twarafashe ingamba mu gihugu zikomeye cyane murabona uko igihugu cyashyizeho ingamba zikomeye cyane ariko ugasanga umuntu wanyuze mu nzira zitemewe n'ugiye guteza ikibazo gikomeye n'izi ngamba zashyizweho n'izigire umusaruro turagira ngo rero abaturage babitekereza babyumve gutyo uwanyuze mu nzira zitemewe rwose abashyize ubuzima bwe mu kaga abashyize umuryango we mu kaga abashyize n'igihugu mu kaga murakoze muri iyi mibare mwatubwiye haruguru y'abamaze kushyirwa mu kato nta bari basanganwa iki cyorezo cya coronavirus ngo babe bagitangiye kuba bitabwaho n'abaganga babifitiye ububasha murakoze muri aba ngaba ntabagaragayeho icyo kibazo cya coronavirus icyo twababwira nuko bose iyo bamaze kwegerwa hari ibipimo by'ibanze bifatwa bose uko baba binjiye ibipimo by'ibanze birafatwa nyuma yaho bagakurikiranwa bakareba niba hari undi ushobora kugira ibindi bibazo hari ushobora kugira ibicurane hari ushobora kugira inkorora uwo nguyo tumubonye akurikiranwa ku buryo bwihariye hari abagiye rero bafatwa hakorwa ubundi kubasuzuma byisumbuye aho bajyana ndetse n'ibipimo biba byafashwe babijyana n'i Kigali na hehe kugira ngo bakurikiranwe abo bose abakurikiranwe n'uko byagaragaye yuko nta kibazo bafite turabashimiye cyane murakoze cyane ndabashimiye kandi mukomeze mukora akazi mwegera abaturage mubigisha murakoze cyane murakoze nitwa Mufuruke Fred guverineri w'intara y'Iburasirazuba uyu munsi ndakangurira abaturage b'intara y'Iburasirazuba ndetse n'abaturage b'igihugu cyacu muri rusange kwirinda icyorezo cya coronavirus cyane cyane bubahiriza ibintu bitatu icya mbere ni uko bagomba gukaraba kenshi mu ntoki n'amazi meza n'isabune icya kabiri ni uko bagomba guhana intera igihe hari aho bagiye icya gatatu ni uko bagomba kuguma mu rugo Yes tumushimire cyane guverineri Mufuruke Fred ubundi abayobozi bose bagiye bakora nka Mufuruke bagakora nka uriya DPC abayobozi umuntu udaca ku ruhande oya ari strict cyane ni umuntu wanga amafuti numwe mu baguverineri n'igihe ushakiye makuru ndetse akanakubwira ngo nubona hano bitagenda neza nubona hano rakabazo nkungira gatoki nge yo mbikurikirane kandi nyuma yarangije aranakwihamagarira akakubwira feedback ibyavuyemo abayobozi beza bakora neza
bagomba kujya bashimirwa n'abakora nabi namwe tukajya tukabashyira ku karubanda. Burya guverineri w'amajyaruguru nawe katabaza inshuti bamwitisha ubundi katabazi ni intore ubundi ubundi hari abagavana babiri buretse batondeke wa mbere ni Mufurike Fred kuko managaniriye sino ko twaganiriye kuko ndo kugira bese gatombanye mubwire hari message twahawe n'umuturage hangaha aho tubwiye kubijyanye n'umuyobozi ngo barimo kwacu 50 anabigarutseho hano iyi message tukibona nahise nyimwoherereza ahita hamagara adushyira kuri conference call conference gitifu w'umurenge n'uwa kagari nuwo mu murenge ngo wakubitaga abaturage yasinze aramukuru papi ndahiro aduze ikibazo baragikurikira bavuga ati nawe wowe se do bavuga wasinze gitifu mu murenge bigere saa ine waduhaye raporo zabyo wumvishuko yatubwiye so wa kabiri Mufurike tukimuriho ari n'ikibazo kigeze kuba kirihe gitifu wa kagari urugize karakaje wa muturage wabaga muri wese se we yageze mu masaha yine arambira Mufurike ati byarangiye twamaze yamaze no kuvaho na wa mukenge usanga na manyanga na wa musaza wabaga muri wese akajya yishira manyanga mufuke oya yanga ikibi n'igisa nacyo kandaranira ukuri iterambere ry'ubuturage ajyanira aho ngaho kandi akahita akubwira uko bigenda Mufurike wabyemera utabyemera mukire ku manya wa mbere ni umwanya wa mbere ariko nuduce nanone wahita umukurikiranya na gatabazi ubundi Jean Marie Vianney gatabazi na Mufurike bibaye kwa kundi abantu batangaga amanota mu ishuri bashaka wabashyira ku mwanya wa mbere ari bomba ari babiri ariko agakurikiza Rufabe agakurikiza guverineri nuta ubwo yazi ga emu akazi ariko ushobora kubaha 98% ku ijana 98% bose hanyuma agakurikiraho Alphonse Munyantwari uburengerazuba umwanya wa gatatu hanyuma umwanya wa kane nawo hanyuma ndetse akawe n'umwanya w'ijana ni guverineri w'intara y'amajyepfo ubundi titi afite yagombye no kubaza imbere ariko nyine yabe imikoranire n'itangaza yakaba amajyepfo yarandiranye rwose guverineri w'intara y'amajyepfo umwanya afite yakaba yazana inyuma ya bameya akabarirwa nko mu ijana kuko niwe muntu wa mbere uhamagara umwaka makuru akakuka inabi akubwira ngo banza woherereze PR ibibazo mushaka banza woherereze PR ibibazo ngo ugire mugihe noneho buretse se bahita baguha amakuru ndetse mwe bakanayakurikirana ubwo ni gasana noneho ngira ngo muramenye cyagiye turi na hano mu kiganiro nka gatabazi yatwereje amafoto y'umwana ari kuvurwa w'ururimba kuri telefone cyane noneho gasana we arakubwira ngo umva ngo nimukumve ibyo abaturage bavuga uribuka amagambo yatubwiye kuri wa mukecuru wari waje kwishakiranya kuwa perezida wa Repubulika kandi w'inyamagabe batwariye inka ibi ni bagikemure muturage afata urugendo ava nyamagabe aza gushaka excellency ibintu byakabaye bikemuka mbere kuki utigira ku bandi bagava n'abagenzi bawe kuki utashobora kubona leadership ntago ibinyo gutoza ni ikintu uzi ariko kubishyira mu bikorwa ni ikintu cyakwihishe gusa ariko ntago nkumenze arimo arashyira amafoto ku murongo ariko nyine arimo arayobora igihe wimbwira ngo arimo guhishyira ku murongo tukibona abana zari azantatu hariya hariya twasanze abana ba mama yibo ni muhanga guhera muhanga nibutare mu mujyi kuri cyagi kuri foko abana batora mu cyarabo hari mu cyarabo ngare kwishyira ku murongo ikintu ari gukishyira ku murongo ni iki imihanda barimo guhabwa na perezida wa Repubulika umuriro w'amashanyarazi watanzwe na perezida wa Repubulika ikintu yashyize ku murongo ni iki tukibona ubwinshi bw'indaya ikintu yashyize ku murongo ni iki tukibonayo abantu barwaye imvunja ikintu yashyize ku murongo ni iki abaturage bagishaka perezida wa Repubulika ngo abikemurire ibibazo tujye tuvuga ikintu ko kiri none hari ibintu utakirengagiza urugero reka ngukire urugero ikintu cya mbere utakirengagiza ikintu cya mbere utirengagiza ngena namushimira iki kintu cya COVID-19 kigitangira mu karere ka Muhanga muri gare ya Muhanga mu gihugu hose no hantu batangije gahunda yo gukaraba mbere y'uko winjira muri gare urumva oya basho umwanzuro wo gufunga gare batarunatekereza gufunga amagare gare se ntibayifunze ejo bundi none wafashe initiative bwa mbere mu karere ka Muhanga aravuga ngo umuntu wese winjira muri gare agomba kubanza gukaraba intoki
mu Rwanda nta nakese nimwe turagira. So ubwo twavuze kuri aba ariko na Pidance bingisa mu buyobozi umujyo kigari mushimire. Bamwita Lord Mayor. Eh Lord Mayor nawasigaye rwose kabisa atanga makuru. Eh urumuhamagara yigeze kumejo nti sambiri ngiye kugwa makuru kuri ibyo byifashanye. Tuzaza no kubigeraho turaza kubikoze Mayor. Mayor tutaraje kure. Mire wenyine umushimire na communication team ye yose baragerageza pe. Advisor Bruno. Baragerageza kino baragerageza rwose. Mu kugerageza kwanyu rika tubanze turebe ibijyanye n'itangwa ry'ibiryo ari nacyo oya mbere y'itangwa ry'ibiryo rika tubanze turebe abasirikare batatu barimo gukurikiranwaho icyo cyo guhotera abantu batuye babarinya he ndabanza nshimira abantu nyemere mbaze nshimira buretse gatoya umuntu bita general mu baraka muganga uyobora ingabo mu mujyo wa Kigali no mu burasirazuba baraka muganga iyo muganira kubwira ko aya mafuta adashobora kuyihanganira n'umwe mu bantu babanga amafuta baraka muganga arakubwira ati buretse ndamwiza ati buretse gato kwakoranya muganga arya he muganga yigeze mu general nemera muganga yigeze kubwira abantu mu bugesera icyo gihe sinibuka ibintu twari twagiyemo arabwira ati umugabo kubita umugore nimbe ngo muzamunzanire kandi mbijeje katazagaruka ako kandi ndaza kugumvisha hano kuri YouTube narakaprodi ati umugabo twari turi mu muganda mageragere ukubite umugore nimbwa noneho iyo bivuze abantu bagira ngo ni blague akenshi akunda gusoza abwira ngo ngire ngo murabize neza ko nta mu general uvuga kene ari umunsi abamotari bagaragazaga byabaza kuri stade regional Nyamirambo none bakamubwira ati none general nyakubaho general wowe wenda bangarambe bande baraturiye muri ferwa kutamu byibura nibaza dufite bura bazatubwirira nyakubaho president wa republika ka general wo mugira twizere ko butugutumye neza none umuvuga uburyo ngo ari umusirikare ngo ari wambaye imyenda ngo nk'iya polisi ngo yanyatse ruswa ngo bagire gutaka moto bagafashe yavuga ati mumpaye makuru ati umusirikare mu myenda nk'iya polisi nawe tuzi tuzabaza polisi atariko kwa sirikare bacu bambaye uniform nk'inambaye atariko barangije atariko niba ari umusirikare nuko tutazana ngo tumushyire hano mu bibone buretse barambona ati mukanya gato amakuru arabagira ko kuvuga ngo tunabashimira cyane ashaka ngo kubera yuko kandi rega n'igisirikare cya RDF tubizi ko ari intanga rugero ingabo z'u Rwanda noneho nk'abariya bakoze biriya bakajya guhohotera abaturage babarya he nimba batadusebereza RDF kabisa nimba rwose ibi bintu aba baturage bo muri Kangondo ya kabiri bavuga byaba ari ukuri mwarabikoze mukagera ubwo mu byutsa abagabo mukabyutsa umugabo n'umugore umugabo mukajya kuhondagura abagabo bakamubandikisha mukajya kumusambanya ibintu mwakoze ni ubwa ugafungisha urugi imbunda ukinjira mu nzu ugasambanya umugore w'abandi umugabo we umaze kujugunya umugabo we umusize arindishijwe n'irondo amanitse amaguru inyuma y'inzu uri gusambanyiriza mu mugore we twari kumwe na namusuzi ukuri ni ikibazo ukorera hakurya ariya yitwa Pascal na nagusuhuze Pascal mukanye twemo tugara vuga ati rero namwe mujye mudufasha ati twizere ko burari umuntu kugitike ka wa muryango utaburi kigurye abaturage baravuze ariko bavuga ati abaturage baravuze urumva abaturage baravuze bati ukuntu tuzi igisirikare cyacu kitugaburira kitwitaho kitwubakira ariko aba bakaza baje kuduhohotera ati ni wa muryango utaburi kigurye inkuru ni Regisse Ndesenga tunamushimira cyane umuhate n'umurava yagaragaza mu kazi ukwirukira muri barinyaka yoye cha. Ndako. Tereza nzajye wenyine ku rubanza nange nzaba mpara. Uvuga ngo kwisaha iyi ni minota iyi n'amasegonda nzayashyiraho. Mu mpuza nkano za gisirikare. Kana kana na kana kababuraniye mu ruhame. Umuza nkano z'imfungwa za gisirikare. Ntabwo bazaza bambaye. Bazaza babwira kuko ushobora gusanga. Buriya abanyarondo bo ntibari kumwe se ubufatanye cyaha. Aba yakoranye cyaha n'abasirikare yawe. Tuzaza kuri baba polisi. Reka tubanze ku naba abanyerondo ariko abanyerondo bo ntago nabarenganye nta n'ubu muntu babgira kuko buri abanyerondo ndaza kubigarukaho ni imbogo bitoragurira ku muhanda nta training reka data babandi bose muzi bari bisambo ukabafata bose harimo abandi binyanga ndira ndakubwira ibi bikorwa ishusho mu mbabare muzi nta bapfira gushira nta muryango uri kigori kiko twavuze reka rero twagize mu minsi ishize nibwo humvikanye amajwi y'abaturage batuye mu mudugudu wa Kangondo ya kabiri mu kagari ka Nyarutarama mu murenge wa Remera bavuga ko bahohotewe n'igisirikare cy'u Rwanda RDF aba bavugaga ko abasirikare babasanze mu ngo zabo bagakubita abagabo babo ndetse bamwe mu bagore bakabafata bakabasambanya ku ngufu bamfashije ku itariki 30 2040 z'ijoro zishyira 3 ndimo ntaha barampagarika ndahagarara
bansaba kuvana mu mufuka ibyo mfite byose mbikuramo bansaba kubereka ibyangombwa byanjye ndabibaha hanyambura ikofi na telefone banzamubambazo ntuye ndahabajyana tugeze mu rugo bansaba kongera kubaherekeza nibwo bahise bakinguza abaturanyi duturanye barabasohora batujyana ahitwa kwa Muhinde baradukubita ntago tuzi icyo batuzizaga abantu barifashe bajye iwanjye nadahari harimo umusirikare harimo n'umunyerondo witwa Rajabu na Fizi baragenda bajye iwanjye bica ingufuri nadahari barinjira mu by'ukuri sinzi icyo bambazaga sinzi icyo banshinjaga barinjira bica ingufuri barinjira baransaka mu kunsaka babura ikintu na kimwe sinzi ibyo bari baje gusaka batwara babona telefone babariye batwara amakuru se nuko bazaga nyine bagakomanga ukagira ngo nyine bari wenda bari ngo mu mukwabo ukakingura nyine abakinguye nyine bahuye n'ibibazo namwe murabizi ibibazo nuko babafashe ku ngufu nyine babafashe ku ngufu babakorera nyine babafashe ku ngufu bakora imibonano mpuzabitsina ako batabishaka ari ku ngufu z'uko barushijwe imbaraga mbese bafashwe ku ngufu kuri uyu munsi ubugenzacyaha bw'igisirikare cy'u Rwanda RDF bwasuye aho icyaha cyabereye muri uyu mudugudu wa Kangondo ya kabiri bahumuriza abaturage ndetse amwe mu bafite ibyangijwe barabyishyurwa aba baturage bavuga ko icyari igikorwa bashima cyane kuko ubusanzwe batari bazi imico nk'iyi ngiyi ku gisirikare cy'u Rwanda ibyo babonaga nk'ubunyamaswa gusa kuri ubu bakavuga ko bishimye ku kuba nibura igisirikare kibatekerezaho shisha byansigiye nuko nari natangiye kwishyiramo RDF mvuga ati wenda nk'abantu bashinzwe ikiremwa muntu kuko ari bo bashinzwe no kukirenganya ariko noneho RDF yo yaje iduhumuriza itubwira ko nta kibazo tukakagombye kugira nk'abaturage batubwira ko n'abanyabyaha badukoreye ihohoterwa nabo bafashwe bari mu maboko ya leta gusa icyo binsigiye ni ibyishimo byinshi cyane kuri njyewe kuko nari narahunze urugo rwanjye nishyuwe rwose niyo RDF bashinzwe abakuru babo bashinzwe njye banyishyuye ibyanjye nta kibazo rwose njye ni smart yanjye ndayizi mu y'agaciro kanyu mwebwe akiso ati turabishyura bitewe n'uko dushyize rusange apana kuvuga ngo agaciro gutya na gutya na gutya ariko bafashe amafaranga barangishyura rwose telefoni ngo kuyigura ibihumbi 180 ntibyigeze bidukundira ko tuvugana n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda ngo tumenye byinshi ku bijyanye n'iki kirego cy'abasirikare gusa ubusanzwe icyaha nk'iki kibaye urukiko rwa gisirikare rukiburanishiriza mu ruhame aho cyabereye Jean François Regis Ndayisenga BTN I Kigali So iyi nkuru yo nta kintu kirekire nshaka kuza kuyivugaho kubera yuko batangiye gukusanya ibimenyetso n'abaturage bishyurwa ibyo bavuga byatwawe wareklamye wese yishyuye agaciro yavuze nta bintu byo kumuburanya yaravugaga yishyuye banwaye ibintu by'ibihumbi 100 ntago bamusabaga fakture ngo turebe ko ari byo koko wareklamye ikintu cye cyose amafaranga yavuze yarayishyuye bivuze iki bivuze ko aba baturage mubaye inyangamugayo ntago mwagerekera urusyo kuri bariya ubwabo ikindi ntago boherejwe na RDF baje nkabo ku giti cyabo nabo banyerondo ubunyamwuga buki nubwo bakorera urwego gusa icyo twavuga mureke tubirekeye aha mwabibonye mwabyumvise ubundi bikurikiranwe n'inzego ibikorwa bibahamye byaba ari ubugwari bukabije ndetse no kuba batarabanyamwuga nta munyamwuga wakoze biriya ubwo tuzitabira urubanza rwabo ni ruba tuzabageza amakuru ahagije ahubwo tuveho noneho tujye ku bapolisi icyo uretse ngo ikintu kimwe cyari gushaka yashusho ikintu kimwe gusa umuntu yavuga ikintu kimwe umuntu yavuga kuri ibi by'aba basirikare bakoze ibikorwa nk'ibi ngibi yego ahangaha ntago twahava tudashimiye igisirikare nubwo bamwe mu basirikare babikoze ariko byonyine uburyo barimo barihutisha ikibazo cyabo byamenyekanye uyu munsi ejo ubugenza cyabo bwa gisirikare bwari buraho icyaha cyabereye batangiye gukusanya ibimenyetso bamaze no kwishyura abagize ibibazo bose banahumuriza abaturage rega barababwiye abaturage ingenzi ni uguhumuriza umuturage yego mugembere bari bazi ko nyine batunguye banabona umusirikare bagahahamuka ikibazo gikomeye cyane nuko hari ikibazo kimwe kiriho
ugashyira ikintu kuri Twitter ukabona abantu batangiye kwataka ngo urumva ngo no kugumura abaturage ngo ukabona umuntu yagaragaje gukunda igihugu cyane urakunda igihugu cyane kurenza abene igihugu bakirimo ese kugumura abaturage ni ukugaragaza ibitagenda wowe ukabona ko byakagombye gusigirizwa aba baturage cyane cyane bakoresha imbuga nkoranyambaga munasobanutse mushaka kugaragaza ko mukunze igihugu cyane ngo ibitagenda byo kuvugwa urumva ibyo ramwe ndabagaye harado ndimo ntanga commentaire gutya ngo eh ngo seretse ngo none se ngubwo ishingikirije kingi ugiye kuvuga ngo ingabo ndambwa no umunyamafuti turamuvuga nta nubwo na RDF nubwo ntimushyigiki ntago twavuze none jewe ni jujye ushyigikije umunyamafuti twavuze ingabo twavuze bamwe mu ngabo bamwe bashaka gusebya urwego n'ubutubisubiremo ntabwo bari abantu dushobora kandi ntago arimwe mwa munakunza igihugu kurenza abene igihugu cyangwa se kurenza ndi urumva no mu muco nyarwanda byahozeho ikintu kiza baragishimaga ikibi bakakigaza ibigwari bakabinenga bakabigenenga ntago ari ibintu twakoroso ubundi kera twaravugaga ubundi ikintu bitaga mu gacaca ubundi gacaca nta nubwo gacaca ubundi cyadocaca magambo yasirika twitare telefone ebyiri ducamo amacakubiri twirinda icura burundi duce mu mucyo twimakazemo umuco w'amahoro ibyo byabageze ntarahagera ibyo tumaze kuwagezaho rika tuwakire ibitekerezo byanyu kuko tubashaka kubyakira rimwe ugasanga hari ubutumwa dusize bigatuma hari abatunenga ubwo ntibuza kubura kuko abatumwa ni benshi cyane benshi cyane kandi nta telefone yindi tuyibwifashishe usibye telefone mwa kuri screen yanyu ushaka gucisha butumwa handi budaciye kuri nimero 0786683586 ukabona budasomwe suko tukwanze vuge neza vuga ngo abari kunyandikira mu gikari eh ntabwo usome ntabwo tubugendera turagendera kubuca ahemewe ngo turabakira tugendere mu kanya gato nibiza kudukundira tubonye yashusho turete tugaruka n'uko kuba police bitwaye nabi ni bamwe mu police bagaragaye bakubita umuturage harimo umugero ndakubiza ikintu bitajido turaza kwibereka mu kanya gato uyu aragira ati muraho neza ni Yvendi Karongi Rubengera tubateze amatwi turi mu rugo ejo ibyabaye Rubengera nagahoma munwa hari abantu bafashe bari gusenga ejo ku manywa ya Rukamba ku manywa ari kubagarukaho n'abantu hibyihiyambajwe meya n'izindi nzego z'umutekano kugira ngo bave mu nzu bagiye gusengera mu rugwano bitemewe abantu mirongo barangije nanone inzego zibatahuye z'ubuyobozi barazisuzugura n'izo umutekano ngo ntabwo tuvano ngo keretse murashitekereza allo kwigira kagararo ntamuntu eh muraho neza muraho murakomeye eh bakwita nde uherereye he nepa muhire ndi karuma mu gacyo mu gacyo cyandi bamakubitiye umuturage kupe akamera nkuguye intandara baramubirinduye yaguye amarabiri Ferwa ko tamu yabakubisa agafaranga mumeze neza icyo bise guma mu rugo amahoro murimo kuguma mu mahoro n'agafaranga mugakenyereyeho Ngo kuvuga byose mu tugira ko bari kudusebya ngo baradufashije Eh Kandi nani ko cyari cyaje ni bagiye baguha Habe na 20 igice cy'a 20 Habe na 20 mwabonye abari muri koperative z'abamotari kandi urari rwo rubuga tubaye ngo namwe mwivugire ari rwo rumeze tuzavugira ukundi kwetu kurenza uko reka tubikurikirane kare mu gitondo wigeze kumvugisha kuri telefone yanjye nimba ari muhire w'umumotari urambwira ko hari umukuru w'umudugudu wanyu birukanye kubera ubusambo bitubwire nabyo abakurikiye televiziyo babyumve utaza kuwambwiye ibintu mu gikari bidahari Celeste nawe ugura munenze nari ndi kubashinja cyangwa kubashima Celeste ni umufatanya cyaha ni kuvuza ntabwo ari umufatanya cyaha nyine bari barimo ngo baravuga ngo baravuga kandi nta kintu twabaye ni bamwe bavuga ko babonye bitanu ubwasisi bwa bitatu bitanu ariko icyo kintu wakibaza ngarambera tuzamushaka kuri kamera njye cyaba cyiza Wao murakoze reka tubikurikirane tubwire ku byo mu kuri umudugudu. Mukuru umudugudu wacu nta kibazo cyo rwose. Eh, urakoze cyane.
ayo nguko ariko simura BTN turayikunda ndi mundo muturage amakuru mu yumwimerere nitwa Uwase Francoise Ruhangambuga Nyamasheke Iburengerazuba bw'u Rwanda abantu abo bantu basaba gusengera mu ngo gusengera mu ngo babo bakanga kubyumva barashaka babahane bakurikije itegeko yego turakumva wageze wageze urakoze cyane kabyare wabyaje inka yego ndagira ngo mvuge kuri ibi bintu ari kuvuga by'imfashanyo byo kubaka abaturage yego cyane murebe n'inda batanga umukiri wa Kigori nabo basaze mu madepo ibishyimbo bya rumarimi ikiro cya kawunga nabyo bakabita ntabwo n'umuryango w'abantu bakawuha ikibazo ni rumarinkwe ikibazo nuko ari bike ikibazo nuko ari rumarinkwe cyangwa ikibazo nuko ari bike ikeya ikindi umukino uri gutanga n'umukino n'abasaziye muri depo ugasanga iyo nkunga bari kuvuga abaho umuturage inkunga y'agahimano mubanze mushime na nyaya mwabonye sasa rero urakoze reka kuri iki kintu gingire nicyo kivugaho icyambere turanenga inzego zimwe na zimwe reka dushyiremo inkuru reka tubanze mbere twari tuje telefone ariko n'abantu batashima nabo turabagaruka nabo ndaza kubagarukaho reka terezo twerekeze mu bijyanye n'iyi nkunga irimo iratangwa hirya no hino Nyuma ya gahunda ya porokere yo gusaba abaturage kuguma mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus ndetse no kugikwirakwiza bamwe mu baturage hirya no hino barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko imfashanyo zirimo gutangwa yaba izikusanywa n'abaturage ndetse n'iza leta ngo bo zitabageraho niyo mpamvu bashyira amajwi yabo ejuru bagira bati twese turicaye nta uri gukora wenda ngo afite icyarya numva ingaruka no kwicwa n'inzara nyine mu misembere ahubwo no kujya yagenda ugasanga nko mu nzu wenda hapfuyemo nk'abantu nk'abangahe kuko Israel is at Natomarabi. Pashugo si yacyo kimwe cyakawunga, n'icyo kimwe cy'umuceri n'abana bane mfite, ubwo nibyo nyirimo kurya. Nubwo abaturage bavuga ibi, bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Jari bashikirijwe ibyo kurya n'itorero rya Pentecote mu Rwanda ADPR ku mudugudu wa Gihogwe, Paruwasi ya Gihogwe. Pasteur Safari Gerard avuga icyo bagendeyeho baturanye imiryango yakigirijwe inkunga. Coronavirus murabizi yuko hari ibintu byinshi yahagaritse. Ubwo natwe nk'itorero twagambiriye kuba twafasha abantu nicyo gikorwa nyine mwatubonyemo tumazemo n'iminsi sino uyu munsi gusa tukimazemo n'iminsi tugenda duha abantu hari abo twagiye dusanga mu ngo bitewe n'uko ababaye murakoze cyane imiryango twafashe tubaruye mu mibare dufite iragera muri 94 igabanyijemo ibice bitatu kuko hari kicuko cye hari nk'umuryango wabagufite nk'abantu benshi twagiye tu umuryango ufite abantu benshi umuryango ufite abantu bake hari nabantu bona bibana ubwo rero yose dufashe muri rusange twa dufite imibare y'abantu bagera muri 94 inkunga yo n'indende mwayibonye kuko nk'uko mwagenaga dutanga ku masite yose buri muntu nibura twabashije kumuha kwa kafuka kagahunga ku muryango wa mbere ndetse n'ibishyimbo n'isukari ariko ngo mu byumva ntabwo bose bagiye banganya bitewe no ku miryango nyine igiye ningana ikindi abaduteganya byo biterwa n'ufasha tuzabona kwitangazo ritavuzweho n'abakristo ndetse n'abaturage risaba abakristo bitoro rya ADPR gutanga cya 10 n'amaturo binyuze kuri mobile money nabyo twabibajijeho uyu mupasteri agira ati umuyobozi wacu asohora ari atangazo yashaka kugira ngo atubwiye ko dukwiye kwitwara cyane ko namabwiriza yatari yasohoka amabwiriza yo ayatriho yatari yasohoka atubwira uburyo dukwiriye kwitwara kuko urumva mu Rwanda hose uri ya n'uprezidenti wacu mukuru mu Rwanda hose twaye dukeneye natwe ibwiriza ry'umuyobozi kuko urumva uri muri imana wo ntiwahagarara abantu cyacumi ryo nitegeko ku cyumuntu yungutse uko abantu bigishijwe uko bibiri yivuga cyacumi n'amaturo ni ngombwa ariko none kugira ngo ibintu bitabyara kajagari aduhiriye abaruwa kugira ngo abayobozi natwe tuyishyikirize ubishoboye ufite uburyo abashe kubikora mu buryo bwashyizweho
rero kwa kwinsengero zaye zakinzwe ntabwo rero byagombaga kugira umurongo umwe numva nta n'ikibazo cyari kirimo rwose kuko ndatekereza yuko n'umuntu ntabwo yatura ntacyo yabonye usibye kuba ADPR umudugudu wa Gihogo washikirije abaturage ibyo kurya Mbarushimana Jean de Dieu umwe mu baturage batuye mu murenge wa Gisozi ukora akazi ko gucuruza ibirayi nawe yageneye abaturage toni isaga y'ibirayi ngo muri iki gihe cy'amagi ariko nari ndi mu rugo nkajya mbona ukuntu abantu ari gukomanga ku gipangu cyane buri munsi akaza naho umwe agatuma undi naho undi agatuma undi noneho ngira igitekerezo ndavuga no hamagara mudugudu wenda akaba mpaye nk'imiryango 50 yibura nkagira icyo nayifasha kugira ngo nabo barebe ko wenda haramuka umunsi hanyuma sa kindi kazabyara ikindi hanyuma nyuma y'ibyo Imana wenda izakoresha abandi nabo bagira abandi bagaburira turebe ko iyi minsi yugarije iki gihugu cyacu y'iki cyorezo yava mu nzira ku ruhande rw'abashyikirijwe ibi birayi basabiye umugisha uyu mucuruzi ngo wigomwe akayabo k'amafaranga yakagombye gukura muri iyi nyungu y'ibirayi bisaga toni ngakabibagaburira ahubwo mbere ya byose manje gushima Imana kuko yadutekerejeho nk'umuryango nganuke fite umuryango w'umwana umwe ariko haje undi wabaga mu rugo baramwirukana wa mukuru wanjye mbana nawe bakaba bamaye ibiro 5 rero Imana ishimwe ubwo rero nkabamanje gushimira umujyango wa Damuru niwo wabitekerejeho baratugaburiye mu bundi buzima narindiho mu buryo bwo gushakisha nta mutware mfite ariko mfite Yesu kuva imfashanyo zatangira gutangwa n'ubwa mbere nje nayihabwa gusa mbishimiye Imana twabyakiriye neza kandi twamushimiye twamusabira ngo Imana imuhe umugisha aho yakuye Imana mu kubire karindwi aba bahawe imfashanyo mu gihe n'ubusanzwe leta irimo gufasha abaturage hirya no hino ariko abaturage bakaba bakomeje kurira yo kwareka ngo bitewe n'uko barimo guhabwa ibyo bita intica ntikize aho umwe mu muryango urimo guhabwa irobo ry'umuceri irobo y'akawunga ndetse n'ikiro kimwe cy'ibishyimbo bakibaza uko ibi biryo bashobora kubirya muri iyi minsi bikabayobera BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Pape Yeah. Okay. Hariya kwa wadu ni mu murenge wa Jarini mu karere ka Gasabo. Oya hariya twazengurutse henshi hatandukanye tubikombina n'imwe. Imwe. Bira byari muri. Bino mira envelope ni muri cyangwa nabo tanga bitatu. Ni kicukiro muri Niboye. Oya hariya mu magarama y'umuceri. Oya biriya biranditse muri envelope hasi. Bira biri muri envelope hasi n'amashusho. Uretse gato nkubwira ikintu aya mashusho asobanuye. Inkunga irimo gutangwa n'abaturage ku giti cyabo bishatsemo ubushobozi. Inkunga irimo gutangwa n'abaturage bakusanyije inkunga irimo gutangwa n'amadini n'amatorero irimo kuba inkunga ibaye ifatika uko niko kuri aho buri muturage byibura genderwa ibiro 5 by'akawunga cyangwa se 10 ibiro 5 by'umuceri nibo yitwara bibonye harya rero n'umwe mudugudu regisi mwijoto muri mwijoto ego mwijoto eh Abaturage bishatse umushoti bahabaturage bagenzi babo buri umwe ikiro 5 cy'umuceri ikiro 5 cy'akawunga na bitatu by'ibishyimbo noneho ikibabaje kurenza ibindi inkunga irimo gutangwa na leta yego ikagenerwa umuturage irobo y'umuceri n'irobo y'akawunga biriya tugaruraho uwo mudamu di ariko uwo mudamu ufite irobo y'umuceri mu ntoki ariko kubijyanye na n'inkunga ya leta hari n'indi mitango n'abandi bantu ikaba ishyikirizwa inzego bwite za leta z'ubuyobozi kugira zitange nizo mpungenge mfite volcano yatanze toni 20 icumi z'umuceri n'icumi z'akawunga tunamushimira ariko ikintu kibabaje celeste kuva barimo kuzishyikiriza aba bayobozi rutinye ko zitazagera kuri aba zakagombye kuba zigiye kugoboka ugasanga umuturage akomeje guhabwa aya magarama tuvugana n'umuyobozi wa karere ka Nyarugenge ku cyumweru kuri telefone yaratubwiye ngo buri muturage agenewe ibiro byibura maximum minimum bitatu by'umuceri gisukate gutangwa kubera iki inusu irobo irobo my friend ndashaka kugira ngo abayobozi mumbabarire mumbwire ntabwo uzafata ngo mudugudu ngo nawe ari ujya gutanga ibi biryo ahanini birimo no gutanga mu masaha y'igicuko kije ari byarabaye saa 9 z'ijoro bari gutanga ndebera ushobora gufata iyi robo y'umuceri itanahoza uruga ariko urumva
iyi roba yifu ya kawunga itavamo n'igikombe cy'igikoma ushobora kufatirwa umuturage ngo uje kumuramira dore ndabaturage barimo kwitangira kuntuza zabo bwite hari ikintu kimwe mbona hano cyambere abayobozi aho birimo bikorwa bagombye kubikurikirana kabisobanura neza reka da aho kigaragaza ni ibiro bitatu ikindi cyakabiri hari hamwe twabonye mudugudu tari kumvikana n'umutwara sibo umwe yakora urutonde ati wapi shyiramo abana kubwiye hari umunadu w'amakuru ngo ari mudugudu niba ari mudugudu mufaranga yikore nkagavuka ku mucire ngo bakirukanka byarabaye za ndera byarabaye za Remera bafata abakuru mudugudu babasize mu cyitanda hari nabo ari hari nabo ribo yataye muri yombi indera ariko nanone Celestin ibyo umuyobozi nshingwa bikorwa yabwiye papi ku munsi wejo turimo turajya mu burasirazuba wenda n'undi muyobozi tutari buze kuvugira hanga ha amazina ye yaramubwiye ngo buri muturage noneho ubu kuri telefone barimo bara ngo agenewe amagara 500 ubwo ni inoso mu minsi 3 ariko ibyo ubona ku mashusho nibura wenda oya Celestin oya oya Celestin wenda magara 500 ku muntu umwe ntacyo reka duhumirize mureke gukorera abaturage ariko noneho oya noneho ayo magara 500 agenewe umuntu umwe mu minsi 3 niyo bari gufata bagaho umuryango w'abantu barindwi 8 ara yo magara 500 gusa nabwo atari muri iyo minsi 3 ngiye kwibaza iyi nkunga tuzabagira iyi nkunga ije kuramira umuturage Tanga iyi nkunga murimo kwitanga byitwa ko mwafashije abaturage nyamara murimo kubicuruza ahubwo ntabwo bari kwakunda no kubicuruza intambwe ya mbere twaje tuvugisha ukuri oya tuvugisha ukuri Rwanda yaravuze ngo ubusabe tubusabusa intambwe ya mbere twaje uburambira ko ibyo bari abantu babiri byibura atarayibona yarayifite ubwo atarayibona yarayifite tugomba kubanza gushimira Uburyo muri kushimi ntambwe ya mbere yateye bagatekereza ko abantu bashobora ibyo bigenewe abaturage ni mu bitange mureke kuba barusahurira mu nduru mureke kwibata mu bishyira ariko nanone cyanyu winenga igitekerezo cyuko nabwo batekereje kubiba banzu bashimire igitekerezo cyo ndagishima igitekerezo ndagishima ariko ntago ibiryo byagenwe na president wa republika ari irobo urumva ntago ibiryo abaturage bagenewe na president wa republika ari robo urumva umuyobozi wa kare ka Nyarugenge tuvugana kuri telefone ku cyumweru twari mu kiganiro natubwira ngo buri muturage byibura yagenda ibiro bitatu hanyuma mwavuganye we so umwe mu bayobozi umwe mu bayobozi bakarere nawe ejo kuri telefone natubwira ngo akare ka Nyarugenge aratubwira ngo umuturage agenewe amagara 500 umwe mu bayobozi muri Nyarugenge arimo aravuguruza umuyobozi ushinzwe kuri wakoze oya bwa mbere amarobo bari mu gutanga ngo batanze ibiro bitatu bihinduka induru bamwe aravuga ngo batanze ibiro byinshi twe ntibyatugeraho ntitwabibona none barimo barabigabanya noneho baravuga ngo buri muturage agenewe ne winusu mu minsi ta ariko iyo nusu barimo barayitanga ku muryango wose nabwo atari mu minsi ta bwo hari ikintu cyo kwibaza hari ikintu zimwe mu nzego zafashe abantu barimo batanga ifashanyo nubwo bitarabo official ariko niko biri amakuru ndayafite ni nka kwa kundi wasanga gatoraza no kubigarukaho mu cyunamo abantu bashaka niba mfite product runaka mfite uruganda rukora ibi ugakura bandiro rugashyiraho gatoraza kwibukanye mu kishyiraho producer wawe siko senerije abyanze basanze ari kwiyamamaza basanze ari abandi bantu bashobora kuba barimo gushaka kwiyamamariza kuri izi mfashanyo ugatanga ibiri ijana ugashaka ngo bijye mu itangazo wowe urya ngo bagaragaze ko watanze wagize utasanga bamwe ngo ni ukwikora marketing niyo makuru mfite so ikiriho ni iki niko bigenda niko bigenda reka dufate urugero nka Volcano yatanze mu turere 10 toni imwe y'umuceri ni yakawunga mu yatanze muri Nyarugenge iracyari ku biro by'umurenge wa Muhima makuru ni iparitse narayibonye nani muri depo noneho baje no kubitanga babuze uwo babishyikiriza oya bahageze mu gitondo saa yine bigera saa kumi nta bayobozi n'umwe wari wari kujya kwakira iyo nkunga agera ubwo aderega gitifu w'umurenge birinda bigera ariko gitifu umurenge saa kumi n'imwe n'igice saa kumi n'imwe n'igice my friend iyi ntago ari imiyoborere ibi bintu turimo mwa bantu mwe ibi bintu byo gukinira ku buzima bw'abanyarwanda simbize tugeze imuhanga imuhanga naho abayobozi bari babanje kubura nabyo biri mu murenge wa Nyamabuye birunze muri de hanyuma navuganye na birarunze umuyobozi bavuganye na saa saba byageze saa tanu arambwira ngo iyo nkunga sindanayibona nimagira umbaze nka nyuma y'isaha ndakubwira icyo gihe twavuganye abavurukano bakomeje mu ruhango bahavuye bavuye i Nyanza bakomereje ihuye ihuye niho nabonye ari vice mien sociale nabonye ari muri depo hanyuma bakomereza kuye banahurije Nyaruguru na Gisagara bakomereza Nyamagabe Rusizi ejo bundi kwa gatanu basoreza i Rubavu ariko
ugasanga nabakira yahunga mu bayobozi barimo barabu ariko irubavu irubavu menya aho nta makuru yaho menshi twari twumva ajyanye n'amanyanga yo gutanga ibi biryo abantu bari yo wenda baze kudufasha batubwire nasoze cyane umuntu bitanga bo nziza Olivier no musiki mukuru cyane umusiki no musiki mukuru cyane arabizi ndabiza aradukurikiye warabizi byo okay ikintu cyambabaje ni kimwe rero ikintu cyabaje kikana ntera gahinda mvuga ngo hari bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga bashaka kwerekana ko bakunze igihugu cyane